Ya, twihuse sha, kadukomereze hano episode 56, sibyo rata Jayena? Narakubwiye ngo mu gihe ukeneye izindi episode, ndabona hari igihe ushobora kuba urebera kwa DJ, wajya kwa DJ ugasanga ntarangura. Hari n'abantu ngo bazikura kuri YouTube mu gihe mutari kubona izindi, cyangwa wenda ngo babashyire ngo zigenda zisimbuka zisimbuka. Nimero ngiyo hejuru mu nguni ku ruhande rw'iburyo: 0787743137. Twasize umukobwa agomba gufata umwanzuro. Disturb नहीं करेगा। Ubu noneho kano kanya nta muntu n'umwe uri buze kumbangamira. Ha, uyu nawe agiye gukora icyamuzanye, agufatira umusego, agufatira umusego. Reka nze noneho nkwereke ukuntu tube tuganira gake gake, tube tuganira. Ehe, uyu arashaka umugabo hasi hejuru, ariko wabibonye kirisha we ko naramuka atinzeho gatoya umugabo bari buze guhita bamutwara, noneho agatwarwa n'umuntu tutakekaga. Urebe ata ubundi umukobwa yaba inshuti yawe nawe gutera akemera no kuba iwanyu. Maya. Uyu nguyu Maya. ko aryamye aha ngaha, ibintu byatangiye kumuza mu mutwe. Yigeze kumva kare bahamagara Maya. Dashi, Dashi ari mu byago, Dashi ari mu byago, ari ushaka kumuhitana. Buretse, buretse, gabanya ikibazo cyawe, ngewe ndishakira umugabo wabone. Dashi we wari inshuti yanjye, ariko Devraji ni urukundo rwanjye. Urebe, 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 ngomba kukwica kugira ngo muhe ubuzima bushyashya. Ajyaho ngaho amunigisha umusego. Uyu nawe aje kureba umuvandimwe we, aje kureba umuvandimwe we. Niko ubundi ko ntangiye kurota umuvandimwe wanjye, buriya ari amahorora cyangwa? He, abona hari umuntu uri kugenda yegera umuryango. Urebe, fata umusego, fata umusego. Ayiwe, ayiwe, wari urwaye akiruka. Ah. Ngwiki? Ariko akimara gukiruka hari ibyagarutse mu mutwe we. Yabonye Maya, yabonye Maya. Ngwiki? Yabonye Maya. Ha, yafunguye umuryango abura umuntu. Ah, uyu muntu ntiyari yatakaje ubwengera, ari muri koma? Bite byiwe? Rebe, abuze Dashi. Dash! Dashi we! Dash! Hey, Dash! Dashi we! Dash! Sohotse hano, Dashi aramubuze. Hey, Jamite aza kureba bite kuri gusakuza mu nzu hagati mu ijoro. तुम हमने ऊपर के सारे room check Umva, narebye ibyumba byose, Dashi ntawe uriyo. करो, जल्दी जाओ। Murebe n'ahandi. Jama, वो अपने पुराने Jama नहीं है। ntabwo ari muri cya cyumba cya kera, wapi. CCTV Nta nubwo ari no muri lounge. करो। वो मैंने Mwarebye kamera se? Narebye, ntabwo yigeze asohoka. वो emergency room में नहीं है। तुमने कोई आवाज सुनी उसे जाते? None se nta jwi wigeze wumva? Check कर लेना चाहिए। Njye nanjye ngiye kureba uko ameze, nsanga adahari. दक्ष को अकेला छोड़ना ही नहीं चाहिए। Igihe cyose avuga yuko Dashi tudakwiye kumusiga ari wenyine. के साथ कुछ गलत Ntimutekereza ko nta kintu kibi cyaba cyabaye kuri Dashira? Muze hano yewe Jama. Dash! Hey, urebe bahamagaje hano, kumbe ari mu mazi, ari mu mazi. Ageze mu mazi ate rero? Nta urebe isa asimbukira mu mazi, wanasanga yamaze kumera nyeri. Urabizi ukuboko kwe kumwe ntabwo gukora, urumva rero koga ni ikindi kibazo. Dash, मेरी बात सुनो। Dasha, ariko wanyumvishe? Aracyari muzima, aracyari muzima. He, njye ntabwo nshaka gukomeza kubaho. Ngaho ese asimbukira mu mazi, arashaka kwiyahura we. Biriya ni ibiki? Ashaka kwiyahura. Ngaho rebe, tundi tundi, ariko kuki uri gukora ibi ngibi? मुझे नहीं जीना। Njyewe ntabwo nshaka kubaho. Maya ari hehe? Maya ari hehe? Ha. Dash, मेरी Dashi we, wanyumvishe koko? नहीं जीना चाहता। Ngwino tujyane, njye ntabwo nshaka kubaho. He, Dashi yanze. चलो। Waje tukagendera. नहीं, छोड़ दो मुझे, मुझे। Aha, oya, ntabyo nshaka, ntabyo nshaka. कुछ कीजिए। Gira icyo ukora ko gafu we, gira icyo ukora abantu. Karabaye, karabaye, njye ntabwo nshaka kubaho. Gacika. Maya आओ आओ। ntabwo ari kugira icyo ukora abantu. माया कहाँ है? Maya ari hera? मुझे मुझे नहीं जीना, नहीं। Njye ntabwo nshaka kubaho. यहाँ ले आओ। Muze nangaha, za nangaha, za nangaha, turebe ko aricyo twakora. Ehehe. Ntabwo ashaka gukomeza kubaho, ngo ntabwo ari kubona Maya we. Maya yapfuye kera. जाके जल्दी से towel लाओ। Zana essuie-main we, zana essuie-main. Maya, ariko se bite byara? Njye ntabwo nshaka kubaho. He. Yarangiye bamugaruye hano, bagire bamushyushye, mvuye mu mazi. तेरे बिना He. Ngaho ndebe. तेरे बिना Ni episode ya 56. Akongera akibuka Maya, ukuntu bahuye, तेरे बिना bakubakana ubucuti budasanzwe. He. Yo. Arabyibuka. तेरे बिना जिया जाए। Nyo. Dash. तो है ना? Umeze neza ra? Dash ibitekerezo byibereye ahandi hantu. Rashmi, एक तरफ देखो, मेरी बात सुनो। Wanyumvise ra? ऐसा क्यों किया? Byakugendekeye bite? जीना। Njye ntabwo nshaka kubaho, karabaye. नहीं जीना मुझे। Njye ntabwo nshaka gukomeza kubaho. Eh? He, ese afite ikihe kibazo ra? Kuki uri kuvuga gutyo, Dash we? Kubera ko Maya atari hano. He, gwiki ha yabimenye. मैंने उसको हर जगह ढूंढा, लेकिन वो कहीं भी Namushakisha ahantu hose ariko yabuze. Aya ntabwo ari kumubona. अब सबने मुझसे कहा था ना कि Ndetse mwambwiye yuko वापस आ गई है, लेकिन Maya yagarutse, ariko ntawe uri hano. मुझे ऐसा लगता है कि Rero nyine ntekereza yuko को देखा था। njyewe nabonye Maya cya gihe. Eee, uyabonye ni Kirisha, naramubonye, sibyo? लेकिन Ariko nyine फिर उसके बाद nyuma yaho मैं बेहोश हो गया और nibwo nahise mpwera. कुछ भी याद नहीं है। Nta kintu na kimwe ndi kwibuka nyuma yaho. Eh? अब सबने मुझे कहा था कि माया ठीक है। Kandi mwambwiye ko Maya ameze neza. Ntabwo ameze neza, ntabwo ameze neza pe. Maya, Maya, he. Tuze, ariko tuza cyangwa uze kuremba cyane kurushaho. Hehe. Devi. Devu we. दीजिए। Zana ya inhaler. Daksh. Rebe, reba mwonge, ntabyo nshaka. Urimo urakora ibiki, Dash we? लीजिए। Fata iyo pombo, njyewe ndashaka Maya. Ehehe, byarusokana za sima bitangira kuzamuka gutyo. Maya naramwishe. Ngaho kongera akibuka uko byagenze, eh. माया को मैंने मारा। Maya nawe uri ahangaha, ni njye wamwiciye. Ehehe, rebe, ndashaka kwipfira. माया है। Maya ari hano, aracyari muzima. Nta kindi yahisemo uretse guhita amubwira ati Maya aracyari muzima kandi ari hano. Barabizi, wenda byibura bari buze kwifashisha Kirisha, ariko Kirisha ntawe uhari. Ariko byibura bikoze mu buryo bwo kugira ngo urebe ko yatuza. Maya aracyari muzima kandi araje, araje. Twereka umukobwa agiye gufata indege naramukaje. हमसे मिलने के लिए आपको भी तो जिंदा रहना है ना? Kugira ngo aze rero ugomba kuba ukiri muzima kugira ngo muhure. None se nuramuka upfuye uraza kumubona kandi akiri muzima? ले लीजिए। Eh? Fata imiti, Dash we, fata imiti ntebe nyo. He, turabyitwaramo dute rero? Kirisha naramuka ataje turabyitwaramo dute? Ah, kwiki? He. Rebe. Eh! Ngwiki? Eh, कुछ भी perfect नहीं है। Nta kintu hano kimeze neza. अति खराब है। Ndetse uburwayi bwa Dash bumeze nabi cyane, natwe ariko condition turimo ni mbi cyane. और हम Aba bantu bose bagiye kwita kuri Dash, रह जाएगा। ndetse umupangu wacu ntabwo uri buze gukora, ibyo ntabwo biri buze kuba yewe. ये जयलक्ष्मी को ये deal करने Tugomba guhatiriza Jayama agakora i deal, वो भी जल्द से जल्द। Ndetse akayikora hakiri kare. Ndabizi araza kuvuga yego. जहाँ से सबकी सोच खत्म होती है, उग्र Umunyabwenge reka kubarenza mwese, umuntu wirata ubwenge se. है मेरे पास। Mfite rero igitekerezo, ariko ubwenge bwuzuyemo ubutindi n'ubugome. है। Buriya ntitwakora nk'ikintu kimwe जिसकी वजह से इन्हें झुकना kiri buze gutuma adukora ibyo dushaka mu buryo bworoshye. डर से झुके ना झुके। Buriya umuntu ashobora kuba wenda atategekwa n'amafaranga, ariko urukundo rushobora kuba rwabikora. से बहुत प्यार करते हैं ना। Bakunda Dashi cyane. अब इनका दक्ष के लिए यही प्यार इन्हें Rero urukundo bafitiye Dashi rugiye gutuma bamanika amaboko. Icyo navuga, माँ, छोटी उम्मीदें सिर्फ दर्द और तकलीफ देती हैं। Jama, ibyifuzo, ibyizere bitari byo biraza kukubabaza ndetse nayo bize kumugiraho ingaruka. कि माया मर चुकी है। Maya urabizi ko yapfuye, ntabwo Maya azagaruka. Nari bukora iki कुछ आपकी आंखों के सामने हुआ ना दे ko ibintu byose byabaye imbere y'amaso yawe? Asthma का attack. Dashi ntabwo yari yiteguye. क्या करते हम उन्हें? Ndetse asima yahise imufata. Wumvaga ko nari bukora iki? एक झूठ बोलने से Rero mu kubikora जान बचती है ना। nabeshye kugira ngo ndebe ko natabara ubuzima bwe. से झूठ बोलेंगे। Ndetse nanabeshya inshuro 1000, ariko kubeshya ni icyaha. Ntimukabeshye ngo nuko ngo mushaka gutabara iki n'iki. Reka reka. मैं से पहले हमने ये भी ट्राई किया था, लेकिन उसका कोई फायदा नहीं हुआ। Urabizi ko twabigerageje na mbere ariko bitagenze neza. Mbese Maya- Ndetse abaganga bari kuvuga yuko और ये बात उसके kuba yarabonye Maya apfira imbere ye ntabwo yabyibagirwa, ntabwo ari umuntu wapfa kubyikuramo, kuko ari we nyine uri kwishyiraho urupfu rwa Maya. हम कह रहे हैं Niyo mpamvu nyine ndi kuvuga yuko से बस। wari ukwiye kuvugana na Kirisha. बिल्कुल भी नहीं। Oya, oya pe. जब माया नहीं आएगी थे Mu gihe rero Maya atagaruka, क्या कहेंगे? byibura wenda twabwira Kirisha. Hi, मैं जानता हूँ मैं उससे क्या कहूंगा। Nzi icyo ndi buze kumubwira. Mwumve, ati njyewe nzi icyo ndi buze kumubwira. He, rebe. माया। Yatangira kuvuga Maya, ariko Maya ari kuvuga nanone update nawe amaze iminsi ingahe abonye. He, rebe. आपको कुछ चाहिए? Hari ikintu waba ukenera? लाता हूँ। Mpamagaye nyakubahwa kure rinete. की कोई जरूरत नहीं है, हम है ना। Ibyo byose rega ntabwo ari ngombwa, nahageze. नहीं, तुम जाओ। Njyewe nakita ku mwana wanjye, genda. Ako kanya ahita aza ahangaha. Urutse twabonye ko aricyo bari kugambira kitari cyiza. Umeze utera? Meenakshi. Aunty Minakishi. Maya. None se Maya? बेटा नहीं, हम सब हैं ना तुम्हारे साथ। Rega turi kumwe nawe, turahari. है ना, हम तुम्हारा कितना Uribuka ukuntu twajyaga tukwitaho? थे? तुम तो हम Sibyo? सबसे फेवरेट बच्चा हो। क्या अपनी काकी को भी नहीं बताओगी? Kuki rero utabwira aunty wawe क्या बात है जो तुम्हें ikiri kukubangamira koko? Huh? कोई मुझे माया के बारे में क्यों नहीं बता रहा है? माया। Kuki nta muntu n'umwe uri kumbwira ibya Maya? Ubundi Maya ari hehe? आपको पता है माया कहाँ है? बताइए। Nta muntu n'umwe uri kumubwira. Bwira, ariko Maya ari hehe? Rebe Maya se. बात ऐसी है। Mu by'ukuri rero nyine uko ikibazo giteye, yego twasize agiye kumubwira uko ikibazo giteye. Kuki mwabamagaje ahangaha rero? Busy हैं। Mubizi ko muze. बहुत Yego koko rwose turabizi ko uze, tuzi n'impamvu. आसान कर दिया है। Ariko tugiye kugukorera akazi. हाँ बस। Impapuro ziri tayari. Draft दीजिए और Icyo ukeneye ni ukuzisinyaho, क्या लग ubundi ukatureka. Ni iki cyanditse muri izo mpapuro? हमारी छोटी छोटी Nta kidasanzwe uretse ubusabe bwacu bukeya. आप दोनों एक साथ हैं, लेकिन फिर भी Muri ikipe भरोसा नहीं करते। hagati yanyu, ariko ntabwo mwizerana. Kutegeye nabizera. सोच लिया कि हम आप दोनों पे Ni iki gituma mutekereza ko njyewe nabizera muri ikipe hagati yanyu mutizerana? Eh? हम कोई भी ऐसा पेपर साइन नहीं करेंगे जिसे हमने पढ़ा। Njyewe ntabwo ndi buze gusinya ku mpapuro izo ari zo zose ntabanje gusoma. बस को पढ़ने के लिए हमें वक्त चाहिए। Nkeneye igihe cyo kubanza gusoma izo mpapuro. Jayalakshmi ji. Jayama, ariko icyo gihe ntacyo ufite. तो कहा था कि बैठकर डिस्कशन कर लेते हैं, लेकिन आप तब busy. Twakubwiye ngo wicarane natwe tubiganire, ariko uvuze ko uhuze. Igihe cy'ibiganiro rero cyarangiye, mwumve. ऐसा आपको लगता होगा गजवर्धन, हमें Ushobora kuba ariko mubibona, ariko njye siko mubibona. ऐसा काम नहीं करेंगे जिसे देव Ntacyo ndi buze gukora kiri buze kugira ingaruka kuri Devrage. आप Urumva? दोनों ये भूल गए हो, लेकिन हम Ndetse mushobora kuba mwarabyibagiwe, ariko njye ndabyibuka के ko पास umuzungura muri buno bwami सिर्फ देवराज से ari Devrage. Urumva neza? Njyewe ibyo ndabyibuka rwose. Ntacyo ndi buze gukora rero जो उनके खिलाफ जाता हो। लेकिन उसी ने तो कहा हम था। जानते हैं उन्होंने क्या kiri buze kumurwanya. Oya, nzi ibyo yavuze kandi nzi n'impamvu yabivuze. परेशान। Kiriya gihe rero yarababaye. गुस्से में उन्होंने ये कह दिया था Mu कि mujinya we rero जिसे जो चाहिए दे दीजिए। yaravuze ati buri wese yatwara ibyo ashaka. हम नहीं करेंगे। Ibyo rero ntabwo ndi buze kubisubiramo nk'ikosa yakoze mu kano kanya. देव से मशवरा किए बिना कुछ भी साइन नहीं करेंगे। Nta kintu na kimwe ndi buze gusinya ntabanje kukiganiraho na Devu. ये ऐसा ही बोले। Sinari nabibabwiye ngo araza kubivuga? Jalakshmi. Ibyo bintu araza kubivuga, Jayama. तुम इन पेपर्स पर साइन करती हो? Izi mpapuro urazisinyaho cyangwa ntazo usinyaho? नहीं। Reka reka sha, barabashutse, ntazo ndi businyeho. हमारे पास कोई Ah, ubwo n'ubundi dusize n'andi mahitamo dufite, murebe. आप धमका रहे हैं हम? Muri kunkanga se? Niko basha, muri kunkanga, eh? Urebe sasa ari hano. बाहर का था। Daksh, Daksh, Dashi we! सुनो। Dashi ari kwanyumvise. Daksh. Dashi yanga kumwitaho. Dashi! कहाँ जा रही हो तुम? Ugiye he? माया है। Ngiye aho Maya ari. Urimo uravuga ibiki? Kuba ibi byose bari babiteze. पता है। Uza hano Maya ari, ndabizi, ibintu byose ndabyibuka. वो मर चुकी है। Yarapfuye. मैंने मारा माया को। Ni jye wamwishe. मैं मर जाऊंगा। Ndetse nanjye ngiye kwipfira. और माया Ntaho uri bujye yewe. माया जिंदा है। Maya ntabwo yapfuye, aracyari muzima. Uri kubeshya, Maya yarapfuye. He, rebe. Daksh भाई, आप सब Wabikoze ni Minakishi. भाई से अलग हो गई हैं, इसलिए घर छोड़ के गई हैं माया। Erega we ntabwo uri kubyumva, ni uko Maya na Devu babaye batandukanyeho gatoya. अभी जिंदा है। Ariko Maya aracyari muzima. झूठ बोल रहे हो। Mwese muri kubeshya, Maya yarapfuye. मैंने मारा माया को। Ni nanjye wamwishe. ये सच नहीं है। Ndetse nanjye ngomba gupfa. Ntabwo ari ukuri yewe. देखो। Ninde wabikubwiye? Meenakshi काकी ने। Aunty Minakishi niwe wabimbwiye. Aha, uyu arabyumva, bari kumukanga mu kaya kumbi nawe ni ikipe ya Gavu ndetse na Agura. बता दिया कि आज भी वो Yambwiye ukuri. Jali- Yambwiye ko imodoka ikiriyo Maya- yahiye. गई थी। Ndetse ndabizi ko Maya ariho yahiriye. बात सुनो, तुम किस पे विश्वास करते हो? Kuki ubundi uri kubyizera? Wizera ndera? या इन सब लोगों? Wizera umuvandimwe wawe cyangwa wizera aba bose bari aha ngaha, eh? तुमने मुझसे कहा था ना कि मैं तुम्हारा प्रोटेक्टर हूँ, तुम सबसे Ibuka ko nakubwiye ko ndi umurinzi wawe. प्यार करते हो। Ndetse urankunda kurenza abandi bose. इन पे यकीन कैसे कर Rero ni gute wabizera kurenza uko unyizera, eh? Ni gute ibyo bintu wabinsobanurira neza? Trust me. Dashi, nyizera reka, Maya aracyari muzima. Munzanire rero niba akiri muzima, munzanire kano kanya. Aha, rebe niba koko akiri muzima, munzanire murebe imbere yanjye, nabone ndaza kwiyica da, eh? भी करेगा ना? Kandi ugerageza kumpagarika, n'ubundi ndaza gupfa. मैं यहाँ से जाऊंगा। Nkimara kubona amahirwe, ntabwo ari amahirwe, ahubwo ni umwaka mubi cyane kwiyahura. Daksh, मेरी बात, Daksh. Wanyumvisha? Ariko Dashi we arimo agenda, urebe hari icyo yabonye gituma ahagarara. Urebe. Ah, bose bajya kureba ku muryango niba ari iki kiri kuvayo. Urebe. ये तो Ah, मेरी ariko se iyo njyana si ya njyana yankera? Eh, iyo ndirimbo di ehehe, ari gucuranga indirimbo ye, arugarutse. Ni ukuvuga ngo Kesha agomba kubaka urugo da. Niko tugomba kuzubaka rega. Abagabo muri iyi minsi biragoye kubaronka, aba bose ngo barahita bamanjirirwa. Aha, ubu noneho Dashi se araza kubihakana kandi ari kumureba. Noneho aje mu maswaga yande? Ya Maya. Ntabwo yinjiye nka Kirisha, umukobwa w'umuturage kazi uri aho ngaho. Reka reka, yinjiye nk'umukobwa w'umutawuneri ryose, umukobwa wo mu marangi. Akantu kose kagezweho mu mujyi bakazi. Ngwiki? Umukobwa agomba kubaka urugo rwe. Ibintu batangiye kumubwira ngo urareba shaho. Noneho Roma turabizi ni mubi cyane kandi arashaka umugabo wa Kirisha. Rebe nta iki se? Ngo ni ukuvuga ngo n'ubundi yamaze kubona yuko umugabo aramukunda, ahubwo nuko atabivuze. Eh? Maya. Maya, iki se? तुम सच में माया हो? Koko uri Maya? Eh? Hey. मैं तो नहीं देख रहा हूँ। Cyangwa ndi kurota we? Amaze iminsi ari kubitozwa cyane kutagira icyo uvuga ra. Ni Maya, ni Maya, ni Maya. Hey, rebe nawe, kuki ubundi utambona nka Kirisha ukambona nka Maya? अब तो मुझे ऐसे ही घूरते रहोगे या अपने चेहरे पर स्माइल भी लेके आओगे? Ubu kano kanya urakomeza unyitegereza umuhanga amaso cyangwa utangire umwenyure? Uzi icyo nshaka kuvuga? Ehe, ngaho none se kungwamo gutya, ubundi niwe wakabaye ungwamo gutya. Ibi ni ibiki? Amugwamo ye, nta kundi, agomba kwihangana ndetse agomba no kubyihanganira. Rebe, umupangu wacu urapfuye. Rebe iki, muhobere nyine umugwemo byanyabyo. I am so glad कि तुम ठीक। Umva, nishimiye ko kimeze neza. Ibaze ko duhuye nyuma y'igihe kirekire. Rebe. तुम सच में माया हो? Ese koko uri Maya? Wumve, wasanga yamuvumbuye, wasanga yamuvumbuye, wasanga yamuvumbuye, ehehe. ये कैसा डम क्वेश्चन है दक्ष? Icyo kibazo cy'ubucucu uri kubaza ni bwoko kira? Urabona nsa nka Maya kuri wowe? Hari ikintu gitandukanye tu na Maya nzi. Ndumva hari ikintu kitameze neza. Wiki karabaye, karabaye, ehehe, atangiye kumwibazaho. Ibi bintu biraza gukunda we? Reka tujye tuyisoreza ahangaha, reka nze dukomeza n'izindi episode. Ese biraza kugenda bite?